ngira ngo murabyibuka neza cyane ko mu minsi yashize yabigiye mu Ventura yafataga Uvira ndetse na mbere yaho mirwano yagiye iba ndetse no mu myaka yatambutse igihugu cy'u Burundi ni kimwe mu bihugu byakiriye impunzi z'abanyekongo. Ubwo ndavuga igihugu cy'u Burundi, igihugu cy'u Rwanda cyakiriye benshi ndetse n'igihugu cya Uganda nacyo kirimo impunzi nyinshi cyane zituruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko abo mu Rwanda iyo bashatse gutaha barataha, abo muri Uganda iyo bashatse gutaha barataha, ariko Burundi bwari bwarabagize ingwate. Ngira ngo murabizi neza mu minsi yashize twabagejejeho inkuru z'impunzi zagiye zigerageza gutaha ariko bakagwa muri Tanganyika, bamwe bagapfa. Muri make gutaha byari bigoye cyane kuko ntabwo bari babyemerewe, bwageragezaga kuba bwabajyana kure y'umupaka. Nyuma yuko UN iganiye n'igihugu cy'u Burundi kikaza kubyemera, ubu noneho urugendo rwo gutaha rurasa n'urutangiye. Ubu komeza ubane natwe rero kugeza ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo umenye amatariki, uburyo bizakorwamo ndetse n'amafaranga azafasha abataha. Twese cyane rero muri yose uko yakabaye. Nkuko mubizi hashize igihe abaturage bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bahungiye mu bihugu bituranye cyane cyane mu Burundi. Bahunze bashakisha umutekano nyuma y'imvururu zikomeye zagiye ziba mu burasirazuba bw'igihugu cyabo. Imyaka yagiye yicuma, benshi babayeho ubuzima bwo mu nkambi butoroshye, ariko igihe cyose bakaba bafite icyizere n'inyota yo kuzasubira mu gihugu cy'ababyaye. Kuri uyu wa 14 Mata umwaka wo ni 2026, leta y'u Burundi binyuze mu kigo cyayo gishinzwe impunzi kizwi nka ONIPLA ifatanyije na HCR bashyize ahagaragara itangazo riha icyizere abashaka gutaha. Iri tangazo rigenewe gusa impunzi z'abanyekongo ziba mu Burundi muri iki gihe kugira ngo zibone uko zisubira iwabo mu buryo bwemewe. Ni inkuru nziza cyane ku miryango imaze imyaka yifuza gusubira ku butaka bwayo. Iki tangazo rivuga rero mu buryo bwimbitse uko ibikorwa byo kohereza impunzi z'abanyekongo zishaka gusubira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bizatangira ku mugaragaro ku itariki ya 23 Mata 2026. Ariko rero leta y'u Burundi yasobanuye neza ko itazahutaza abantu cyangwa ngo yirukane impunzi ku ngufu. Oya rwose, leta yongeye gushimangira ko yiyemeje kurinda uburenganzira bw'impunzi zose zizahitamo kuguma ku butaka bwayo. Nta vangura iryo ari ryo ryose. Bakaba batangaje ko bazakomeza guhabwa ubufasha n'uburinzi mu nkambi babamo uko bisanzwe. Bivuze ko gutaha ari ubushake. Uwashaka wese gusubira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abikora ku bushake bwe bwite ndetse nta gahato, kugira ngo buri wese atahe mu cyubahiro gikwiye binyuze mu nzira zemewe. Reka tuvuge ku basabwa gutaha nuko bizakorwa. Leta hamwe na ONIPLA na HCR baraburira impunzi ko kwiyandikisha mu buryo bwemewe aricyo kintu cya mbere gisabwa mbere yuko wemererwa gufashwa gutaha. Impunzi zonyine zamaze kwiyandikisha nizo zizafashwa muri uru rugendo ruremereye. Niba utariyandikisha kwitegura urugendo ntibizagushobokera kubera ko abantu ari benshi cyane. Hashyizweho ibyiciro by'abantu bazahabwa umwanya wa mbere cyangwa priorite. Abambere ni imiryango ifite abana bari mu kigero cyo kwiga, cyane cyane abana bagiye gukora ibizami bisoza amashuri nka TENAFEP, TENASOSP ndetse n'ibizamini bya leta bisanzwe. Ibi ni ukugira ngo aba bana batazacikanwa n'amasomo yabo no gukora ibizamini bizabafasha mu hazaza habo. Ikindi cyiciro kizarebwaho ni abantu bafite ibibazo byihariye by'ubuzima cyangwa abafite kwitabwaho by'umwihariko. Hanyuma kandi abakozi ba leta bari barahungiye mu Burundi nabo bazahabwa umwanya wa mbere kugira ngo basubire mu kazi kabo iwabo bateze imbere igihugu cyabo. Aha rero ni ukwitonderwa, naho kwitonderwa kuko abantu bose siko bazatahuka bajya aho bashaka hose icyarimwe. Muri iki cyiciro cya mbere abazatahuka naberekeza mu bice bimwe by'intara
ya Kivu y'Amajyepfo gusa. Ibi bice birimo umujyi wa Uvira, umuhanda cyangwa axe ya Uvira Baraka, igice cya Fizi na Mboko ndetse n'igice cy'ikibaya cya Ruzizi, cyane cyane ku murongo wa Uvira, Kiniba na Runigu. Niba ushaka gusubira muri ibi bice usabwa kwegera ibigo byateguriwe abashaka gutaha bizwi nka departure centers kugira ngo wiyandikishe kandi bagupangira amatariki uzagenderaho. Niba ufite ibibazo by'ibyangombwa nko gushaka ibyemezo by'amavuko, ibyemezo by'abapfuye cyangwa iby'uko washyingiwe cyangwa ushaka indangamuntu yawe, hari ibiro bishinzwe uburinzi bizwi nka protection desks mu kigo cy'abagomba gutaha, bizabafasha gushaka ibyo byangombwa mbere yo kugenda. Hanyuma niba ufite abo mu muryango wawe bari mu zindi nkambi mu Burundi, ukaba ushaka ko mutahana kugira ngo mwongere kwiyunga nk'umuryango, naho ugomba kwegera ibyo biro kugira ngo bifashe umuryango wawe uhurizwe hamwe mbere y'uko mwambuka umupaka. Ubu tugeze ku gice cy'ingenzi cyane abenshi baba bategereje kumva muri iyi nkuru, ibijyanye n'imfashanyo n'amafaranga azatangwa. Gutangira ubuzima bushya ntabwo byoroshye. HCR rero bashyizeho uburyo bwiza bwo gufasha abataha. Buri muntu wiyandikishije wese ugiye gutaha azahabwa amafaranga yo kwitegura urugendo. Aya mafaranga angana n'amadolari 30, ubwo amanyarwanda ni nk'ibihumbi nka 40 cyangwa 50 hafi aho, ariko bakaba bazayahabwa mu mafaranga y'amarundi, ubwo mwumva zabarenga ibihumbi 100. Aya mafaranga bakaba bazayahabwa hasigaye iminsi 3 ngo bahaguruke bayaherwe mu kigo cy'abitegura gutaha. Wowe ugiye gutaha nugera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, naho ubufasha burakomeza kugira ngo ubuzima butangire neza. Imiryango izataha izahabwa ibiribwa by'amezi 2 yose cyangwa ihabwe amafaranga y'agaciro k'ibyo biribwa. Bazahabwa kubona aho kuba mu bigo byakirwamo abatahuka bizwi nka transit centers igihe bikenewe, bahabwe n'ibyo kurya n'amazi meza. Akarusho nuko hazatangwa n'andi mafaranga yo gufasha imiryango kwisuganya. Buri muntu mukuru azahabwa amadolari 150, naho umwana uri munsi y'imyaka 18 ahabwa amadolari 75. Ikindi gikomeye, buri muntu wese azahabwa andi mafaranga nyongera angana n'amadolari 100 yo gushaka aho kuba cyangwa gukodesha inzu. Ku rundi ruhande, abana bari mu kigero cyo kwiga bo mu miryango ifite amikoro make bazahabwa amafaranga y'amasomo cyangwa education grant angana n'amadolari 81 kuri buri mwana. Abagore n'abakobwa bari hagati y'imyaka 12 na 29 bazahabwa ibikoresho by'isuku cyangwa ibyo tuzi nka ibikoresho by'isuku by'abakobwa bifite agaciro k'amadolari 46. Ni ubufasha bukomeye cyane ku mpunzi zose kugira ngo batangire kwiyubaka mu buzima bushya. Mu gusoza iyi nkuru rero, leta y'u Burundi na HCR barasaba impunzi zose kugira ukwihangana kwinshi cyane kubera ko urugendo rusaba imodoka, ibikoresho n'imitegurire idasanzwe mu bya logistique. Ibi bikorwa bizakorwa buhoro buhoro kandi mu byiciro kugira ngo bitabangamira gahunda. Ngo ntibagakurikira ibihuha bivugirwa mu nkambi kuko bishobora kubayobya, ahubwo ngo muzajye mwumvira gusa amakuru y'inzira zemewe n'amategeko. Leta y'u Burundi yijeje bose ko iri tahuka ryo kubushake rizagenda neza kandi hubahirizwa umutekano w'abantu bose. Ngira ngo rero murabyumvira neza cyane ko impunzi zo mu Burundi zigiye gutangira gutahuka, yaba Uvira ndetse n'ibice bihegereye. Nk'uko mwumvishe aho hantu, ibyo bice aba bantu bagiye kujyamo, izi mpunzi zigiye gusubiramo, ni ibice ubu biri mu maboko ya leta, biri mu maboko ya FARDC na Wazalendo ndetse na FDLR. Abantu benshi bakaba bibaza bati ese koko aha niho hantu hafite umutekano izi mpunzi zigiye gutaha?
ni ibintu biteye n'inkeke kuba babemereye ibintu byose imfashanyo, ariko reka dutegereze turebe aya masezerano yasinyiwe Doha muri Qatar, ahubwo ni amasezerano ya Dariko yimuriye mu Busuwisi Monle. Aha rero nk'uko mubyumvira ibi byasinyiwe mu Busuwisi mu bice bitandukanye niba bizakurikizwa amahoro agataha, no kuvuga igice kirimo AFC M23 kikagira amahoro arambye, nta drones zizongera kuharasa, nta artillery ziharasa, ibi byose bishoboka. Izi mpunzi nazo zishobora kuba zataha, ariko ni mpunzi zataha mu bice bigenzurwa na AFC M23 zikaba zataha, kuko guys banyarwanda nk'uko mubizi uko byagenda kose bizagorana, bizatinda, hazaba amananiza, ariko leta ya Kivu iri mu biri kuganirwaho. Leta ya Kivu ishobora kuvuka, bitabaye ibyo icyitwa federalisme M23 ikomeza ishaka iri gushyira ku meza y'ibiganiro nayo ishobora kuvuka. Ibi byose rero ni bigaragaza ko intara ya Kivu y'Amajyaruguru nk'uko nyakwigendera Lieutenant Colonel Biringoma yakunda kubivuga ati ubu butaka ntituzigera tubuvaho, nikigaragaza ko byagenda kose bizagorana, bizaca mu nzira nyinshi bihano, ariko leta ya Kivu ishobora kuvuka. Atari na leta ya Kivu, federalisme, ariko AFC M23 ikaguma mu bice igenzura, igaho umutekano abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, abakongomani bose nta kuvangura, bakabaho mu buzima bwiza. Ngira ngo mwagiye mubona abantu bagenda batembera bajya muri Nord Kivu, bajya Masisi, batembera mu bice bitandukanye birimo nta Goma, ubwo ndavuga Nord Kivu cyane ndetse na Sud Kivu, ariko iyo bahagiye ubona ko abaturage babayeho neza, barorora, barakama inka zabo, baranywa amata, babayeho mu buzima bwiza. Hariya za Masisi rwose ni ahantu hasa neza, hameze nka paradizo nk'uko tumaze iminsi tubibona, abantu benshi abo mu Rwanda bahasura, ndetse n'abanyamakuru batandukanye bagenda bahatembera baherekana, ni ahantu hasa neza cyane. Ese igihe kizagira impunzi z'abakongomani zitahe, bacungirwa umutekano n'abasirikare ba ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise M23, igume muri Nord Kivu nk'uko isa nkaho biri kugaragara mu biganiro uko biri kugenda bigenda. Imfungwa bagiye kuzirekura, Tshisekedi ari kuri imfungwa za M23 kuri imfungwa ze, ubundi bakomeze kugenda baganira. Ariko leta ya Kivu cyangwa federalisme biri mu bintu bishobora kugera ku musaruro ukomeye cyane. Nshuti bakunzi ba Pilot News TV, ese urabyumva ute? Urabibona ute? Tanga igitekerezo cyawe hasi muri comment section down below, wibuke ukanda like ndetse na subscribe niba utarayikora. Ubundi dukomeze twibanire 5 umuryango mugari w'abarenga 130,000, ubundi dukomeze tubane. Ndabakunda cyane.